Icya kabiri niba umuntu akubwiye ngo aho tuzahura uzasenga Imana nta muntu wihamagara urupfu abishaka iyo muhamagaza hano akaza azanye inyundo cyangwa ikindi kintu ni njye wari kuba wihamagariye urupfu rero jyewe ntabwo najya gufata umwanzi nk'uko Imana itatumira Satani mu ijuru niko nanjye ntatumira umwanzi wanjye ahangaha ndumva gishubije kandi uwo mugabo nimwongeye no kumuvuga hanga kunsaba imbabazi ni kimwe kunsaba imbabazi aguciyeho nabwo ari igisobanuro cy'uko yasabye imbabazi kuko wowe nabwo ariyo yakoreye icyaha sibyo uwo yakoreye icyaha ni njye yakagombye kumpamagara akiyesikiza tugahana Brigitte bapfuye iki n'icyo baramubajije ngo niki cyatumye asiga Zamuka TV akaza ku Ntoranwa TV niki kibazo kibaza n'amafaranga niki ariko Zamuka uri mu maboko ya Jerry Samugakire Jerry yaje nyuma yuko za yuko hori asezeye hori baramwirukanye hori baramwirukanye kandi uratuba tumera umuceri simwe mukunda matiku uratuba tumera umuceri murakoze cyane abaje abageze ahangaha n'abari mu nzira bose twaye ikaze cyane by'umwihariko abamaze kugera ahangaha reka tubashimire abamaze kugera ahangaha ni byiza cyane kuko mwitabiriye ubutumire twabahaye ntabwo ndi busubiremo impamvu yadutyanyije ahangaha kuko buri muntu wese uri ahangaha afite invitasiyo yamugejeje ahangaha ahubwo nejejwe no gushimira buri umwe wese washije kugera ahangaha murakoze cyane abantu b'agaciro ndashimira mbere na mbere abanyamakuru b'ibitangazamakuru urugendo TV kugira ngo nababonye ahangaha nabonye kandi n'abanyamakuru bo kwiyobokamana mbonamo n'abanyamakuru bo ku urugendo online TV mbonamo Stream of Jesus mbona Ikaze TV ihagarara na Pastor Claude mbona Impanuro TV ni kuva Just Media TV 55 TV ndetse by'umwihariko nanjye hagati ngaha magari Balaka TV reka mbashimire mwese mwabashije kwitabira ubutumire bwacu cyangwa se nahaye ubutumire mukakubahiriza ku ino tariki rero Victoire ntabwo yivuze kandi nyiko na Big Town TV rakoze cyane kunyibutsa nayo turabashimiye abanyamakuru bayo babashije kwitabira ubutumire bwacu ariko kugira ngo twumvikane ibiganiro byo mu matsinda byari bihagaze kugira ngo tubashe kumvikana cyangwa se hari undi wafite icyo ashaka kutubwira akatubwira tukaza gukomeza nyuma mwaba mwifuza ko dukomeza kumvikana ibiganiro by'amatsinda bigahagara yego murakoze cyane ngira ngo twese abahawe ubutumire twabuhawe n'umugabo witwa Ezekiel ariko nageze aha ngaha banyereka uko ibintu biza gukorwa ndase bambwira waragariye ubwo butumire reka nsabe Jimmy by'umwihariko ahaguruke namara guhaguruka mu byubahiro bye aratubwira inyuma n'imvano cyangwa se impamvu yifuje kuduha ubutumire n'uno munsi 13 z'ukwezi kwa munani tukaba twateraniye aha ngaha namara kutubwira impamvu yabyo aranatwereka timu ngari bari kumwe kuko nabonye atari umwe gusa ubundi bindi birakomeza inyuma yiwe Jimmy Ikaze urakoze nitwa Jimmy Mpawenimana nkaba ndi umuyobozi w'ikinyamakuru Ntoranwa TV uko Baraka ibyo yabivuze baje kubashimira bamwitabira ubutumire bwacu impamvu yo kubatumira ni urugendo rushyashya kandi rw'Ntoranwa TV twifuje kuba twasangira n'abo dufatanyije
muri urugendo rwa bizimbuga nkuko babivuga. Jewe nabibabwiye nikojimye mawe n'Imana fatanyije na Zikeri Nahori n'umuvandimwe Shafi ni umunyamakuru uzakurikirana umunyamakuru uraza kurikirana umunyamakuru ariko uzawubaza ibijyanye n'imikino na entertainment rusange. Ezekiel ni uzakurikirana ibikorwa byose by'intora nka TV cyane yuko twe umwanya munini tuba duhuze mu bindi niyo kubaha ikaze musanzure. Arakoze cyane kuko abitangiye abashimira natwe twabihereyeho tubashimira by'umwihariko ko mwitabiriye ubu butumire. Nk'uko rero amaze kutubwira icyaduteranije ahangaha kugira ngo nk'uko n'undi muri ahangaha ntabwo mwaza kuhava gutyo gusa, hari abifuza kubaza ibibazo mu kandi kanya n'ibiza kubaho turaza kumva ijambo ry'abangaba n'undi turi kumwe ahangaha yaba Ezekiyeli yaba ndetse Nahori cyane ko murabizi ko Ezekiyeli asanzwe akubitira abantu kuri Kiramuka TV niba agiye kwiba burundu umwana araza kubitubwira. Niyo mpamvu nyine twifuza ko muri aha ngaha wagira ibibazo abaza n'umuvandimwe Jimmy yabimubaza. Ibibazo byo ntabwo biri buze kubura kuko tubereyeho mu buzima bwo kubaza Intoranwa TV ni YouTube channel ubwo ndayita ko ari nshya kubera ko ubu nibwo mugiye gutangira urugendo. Urebye mu Rwanda buri munsi YouTube ziravuka muzani icy'abanyarwanda ku buryo nituza no kuvuga ngo Intoranwa TV abadukurikiye bari buze kujya kuri YouTube yanyu gukora subscribe nk'uko wenda uyu muntu ari gutangira YouTube akomeza bishishikariza abantu we mwihariko mufite ibiganiro byanyu bizakurura abantu bitandukanye n'ibyo basanzwe babavuna ku yandi ma YouTube kuko yuri gutangira YouTube bese bakugomba kuzana umwihariko nyine kugira ngo ukurure ba bantu bari basanzwe bari n'ahandi nawe bajye bagukurikira. Kimwe cya mbere kituzanye nk'uko bisanzwe tuje gutanga ubutumwa abanyarwanda bari mu gihugu n'abari hanze yacyo. Muri make ibiganiro bizajyaho ni byinshi biratandukanye. Ifite umurongo wa gospel cyangwa ni oya ntabwo ari gospel gusa n'ibishego oya none biragoye biragoye kuhajya ibishego kuko twararezwe kandi ikindi cya kabiri nta nyungu yo kwamamaza ibishego. Yego kuvuga ati tuzareba content ku byo ari byo byose ariko bigirira umumaro umunyarwanda ndetse n'uri hanze yacyo ibintu n'abari bo bose ntabwo ariko Asamu Gakire nunganiye Jimmy by'ukuri nk'uko mubizi content abantu bakurikirana content iri kuri channel runaka iyobokamana bayizi nk'iyobokamana ikaza TV ni ikaza TV urugendo online urugendo TV Baraka TV Simu Jesus TV ni amatika abanyarwanda bakunda amatika. Urakoze cyane wowe ntakubibamo reka tugufashe bivuze iki rero abanyarwanda bakunda amatika baduvise ubwongo bari kuyita Matiku TV nyine oya buretse niwe w'amatika arahanyura eeeh neza amatiku cyane rwose Isambu Gakire yahuye na Korode bafatanye mu mashati ibyo ni byo abantu bakeneye kwibonera. Bikemu wa Yobokamana yakubitanye na Bishop General Mugisha wa Mugisha Rwanda
wabyumva neza wakanaka burya kanaka ndaya twayo twaye mugabo wabandi wabyumvise neza so ibyo bintu rero ndumva nituza kugera ku munyamakuru batweretse nyinaguje kuba umunyamakuru w'Intora mu TV ibyo bibazo bikwiye kubazwa cyane bigasubizwa Ezekiel na Huri abo bantu babiri nibo bagomba kuba badusubiza ibibazo ahubwo nabanza mbira impamvu aribo bantu yahisemo kuko yarasanzwe wenda akurikirana aba influence ese nibo yabonye bashobora gushobora uwo murongo wari uvuze ujyanye n'ayo matiku kubera iki Ezekiel kubera iki Huri aribo wahisemo buri muri uwo murongo Claude yavugaga oya eh je bivurwe burabugura bavuga ati muri make uganyeje nabonye mu buhanga utarubwo avuze ariko nabwo mu babajije wonye kako babonye cyo basubiza barahari ntaho bagiye Ezekiel wewe nduraza kuvuga cyane kugira ngo abaze kubyumva amajwi aze kubyumva neza Claude we arakuzi cyane navuze ibyo muziko naho ni navuze ibyo yego akuzi nk'umunyamatiko tubwire rero amatiko mashyu giye kuzana ku ntoranywa abanyarwanda se bazeho mutikurane tubwire imigabo imiga nibishaka ya mutya buhaya kanje Ah murasa kwihangana rero nago turaza kubigira urwenya na Brage no press conference murasa kwihangana barakabuye ko tuzaza producer oya ngiyoboye reka bameze press conference ni press conference nago turi mu kiganiro ku buryo umuntu wese aravuga ibyo yishakiye nibyo yumva uko bimeze turagendera kuri gahunda ihari iteganijwe urashaka ibindi turaza kubikora hanze mu kandi kaya mu kiganiro kuko ino ni press conference ifite kwizaza kuyoborwa ngira ngo nkuko Jimmy yarabivuze nimba ufite ikibazo baza Jimmy cyangwa ariko reka eze cheri naho reka babanze nabo batubwire ngo bari mbaga bara nani mwenda bazaza cheri umva bara nani mwenda bazaza cheri urugero nibishaka yamuhaya kanya aramwaga ngo kanyo ko wa masewe wabikiwe nibindi tutashaka kuvuga Huri ibi bintu nibyo agomba kwa prodinga ku Ntoranwa TV cyangwa se za prodinga haleluya Yesu agira neza arazura azura bapfe Yesu agira neza aha ibi bintu rero niyo dushaka kubaza Ezekiel ariko pastor Jimmy yavuze ngo baje gutanga ubutumwa nyine baza ibyo nibishaka yavuze nimba babyumvise mu butumwa nibyo bazatanga kuko Jimmy yavuze ngo baje gutanga reka nisubirize murakoze cyane Jimmy ajya kumpitamo nuko yambonyemo ubushobozi ambonamo ko nkorana umurava yego by'umwereko iwe yereye nko kuri YouTube channel yanjye ni YouTube nashinze nakoze yitwa ngo ikihugu yivuga cyanjye ni Kiranuka TV ndi editingira nkikamerera urumva rugiye gutangira cano ukareba nk'uwo muntu mu byukuri birumvikana yuko uwo muntu yego yagukorera neza ibikorwa byawe so rero twebwe Jimmy ni umuyobozi wanjye nta kintu na kimwe nshobora kwemera ko kijya ku Ntoranwa TV kitari muri plan y'ibyo we atekereza yavuze ati yewe nje gutanga ubutumwa ntabwo Ntoranwa ari Kiranuka TV abyumvise mu bitandukanye yaratoranyijwe ni Ntoranwa TV yari isanzwe iriho itaragera mu biganza bya Jimmy ariko umunsi yageze mu biganza bya Jimmy ni ya Jimmy Jimmy rero niyo mpamvu yayiteguriye ibice bibiri yayitegura igice cya cy'imikino yego n'imyidagaduro yongera kuyitegura n'ikindi gice kiri gospel yego ni ibice bibiri ugurumba ni sekira iri na gospel nkuko tubivuga ariyo mpamvu ifite abanyamakuru babiri harimo uwo mu gisata cy'imyidagaduro aricyo cy'imikino akabamo n'uwo mu gisata kiri gospel ariyo mpamvu mwabonye twagerageje gutumira abantu bose twagiye dutumira twatumiye n'aba bishop abapasteri mwabibonye aba profete Moses y'ubukamana twagiye dufata impande zose kugira ngo nazo zizafatikanye natwe gukora uyu murimo Ezekiel urabizi neza YouTube iragora cyane no kwihinga kugira ngo umuntu agere ni nizera ko ni YouTube channel ya business uko byumvikana
kuko abanyamakuru ntabwo bazahembwa amabuye batoraguye mu muhanda bazahembwa amafaranga siko bimeze Jimmy Jimmy rero ndagira ngo mumufashe gusubiza kuko Jimmy ibintu by'imihanda ntabwo bimenyereye nta kibazo icyo ukenera cyose kibazo yego Jimmy ibintu by'imihanda ntabimenyereye yarabikunze barabyumvishwa yenda arabishima bituma gura YouTube channel yitwa Inkoranwa TV ariko kugira ngo azabone igihembo cyo guhemba abo bakozi babiri nuko agomba kuba yakoze ibyo abantu bakunda kugeza ubu ngubu abantu tubariza abantu muri rusange dukeneye abantu bakeneye kumenya rurinye editoriale y'Inkoranwa TV ni iyihe abantu bagomba kugena kuko ni hazamo gospel abantu bahimbaza ni hazamo kuririmba hakazamo kubwiriza ntibabirire bakareba ibyo hori yakoze hori yasanze mpano y'Imana baratanga amafaranga baragiye gute ibyo bakaba aribyo bashima bikema ari barabaza ngo uri pastor uri bishop bakaba aribyo bareba bagasanga Baraka TV arimo arajya kubaza abantu kureze yatwariye amafaranga ibyo bakaba aribyo bareba bakabaza pastor kodi kujya se rugira rusengero he bakaba aribyo bareba bya bindi by'umukino bikaba bigize bizagenda bite icyo gihe muzahindura video tutorial cyangwa se murakomeza imwe muri umunyamasengesho tujye dukunda kubona mukari y'ino yagiye gusenga nzajya gukura niyo audience ya Bishop Gerard ikibazo ntabwo ari audience Bikem ndetse na profete Moses bari imbere nk'iki ngubana ikibazo kirangi bakoretse geze ntago dasoza jewe wowe mu magambo yawe wavuze usobanura impamvu uranga wavuze ko wifashishije nk'abantu zifashisha mu bigero bitandukanye mu biganiro ndabaza ku cyari wowe wazanye kandi ari n'abandi benshi uzakenera bazaza ahangaha kuri channel yanyu kabiri kuba wowe naho rimwe yisukemo kugira ngo mukore nawe nuri ya muvandimwe wundi Shafi bivuze iki kuri mwebwe ni iki bizahindura ku buzima bwanyu ubwo ndashaka kuraza kubifata imbariza rimwe ikindi kuri Hori yarari kuri channel yitwa Zamuka TV aje kuri ngiyitwa Intoranwa TV ni iki cyabaye kugira ngo bakurokereta bakoze nahangaha na amafaranga cyangwa no kutumvikana kwawe hagati yawe na Bishop Brigitte kuri Ezekiel uzabishobora gute gukora kuri kiranuka yawe hari n'inshingano ufite zo kugira ngo ukore ku ntoranwa kandi kwiye kuzamuka kandi kuko imbaraga nyinshi zigomba kujya ku ntoranwa kuruta kujya kuri kiranuka murakoze cyane murakoze ndabanza mbere ku kibazo cy'abene data batumiye kamere kuri Bishop Gerard Mugisha muramuzi mwese by'umwihariko abakunzi ba kiranuka TV no ku ntoranwa muramuzi twagiye dukorana ibiganiro bitandukanye n'umugabo w'Imana nkunda
kandi nkosa ku mutima ntabwo nifuje no kuba nagirirwa icyizere cyo guhabwa uyu murimo ngo nifuze kuba nabihisha inshuti zanjye namusabye yuko yahaboneka nk'umuntu ukunda kumfata mu mugongo aho rukomeye kandi mbona ko ari umuntu uzakenera niyo mpamvu Bishop Gerard muri kumubona hano Pastor Claude by'umwihariko mufata nk'umubyeyi wanjye nkamufata nanone nk'inshuti nk'umuvandimwe ujya untabaraho rukomeye ntabwo nakoresha ibirori nk'ibi ngibi ngo Pastor Claude abiburemo niyo mpamvu nawe namutumiye ariko kandi ni n'umuntu tuzakorana cyane kandi dukuze gukorana mu buzima bwose bwa buri munsi Moses umuhanuzi Moses ni umwe mu bantu njya nkunda gukorana nabo kandi mwitabaza kenshi abo rukomeye nkamubona ntabwo rero uyu munsi naza hano cyane ko baraka kugeze gukomoza ko hari n'akantu kari buze gukurikiraho ko kunywa niba ntaramuhaye icyo kunywa mu minsi yose yatambutse ni ngombwa ngo nahangaze kuza kuhabonera icyo kunywa nawe abone yuko ari mu bantu nkoresha ariko mpoza ku mutima hari n'abandi nari nagerageje kubwira Pastor Justin kubera impamvu ntabwo yahageze yavuye mu matiku nawe ntabwo ndamubona arimo hano hejuru mu bashyitsi na madamu wanjye mwamubonye buriya yumva rero ko ari ibintu dukomeye amashyaka kera yagiye gucira umugore niyo mpamvu aramugera ikindi kibazo bambajije ni BKM ntabwo uramusubiza kuri BKM igeze kumbaza yakubaje ngo nazanye BKM mpamvu nazanye BKM BKM niwe muntu wambereye inzira cyane n'imbaraga zo kugira ngo menyekane kuri YouTube aremewe kuko ndibuka ko Iyobokamana TV iri muri YouTube channel yatumye mbona amafaranga yo gushyingura umwana nakushe rero ntabwo nk'umuntu nk'uwo ngo ndacyamuzirikana nakwifuza kuba namutakaza no muri urugendo rw'intoranwa nk'uko yagize uruhare rwo kumfasha muri byose n'inama nyinshi yagiye angira nawe nabuze ngo uyu munsi BKM unyemerere uboneke kandi ndamushimira ko yabonetse ku isamu gakire ni umuntu nawe twabanye cyane twakoranye ibiganiro bitandukanye nawe nifuje ko agomba kuhaboneka abanyamakuru batandukanye impanuro urugendo yaba onurayini urugendo TV isamu gakire rukoraho narwo ni YouTube channel nagaragayeho ku gihe cy'ubuhamya bw'umuhanuzi Carlos niyo mpamvu nawe namusabye ko yaboneka ni benshi cyane basiri mu Jesus bose siri mu Jesus muzaboneke ko bibazaga ku gihe kibazo cy'impamvu abantu nabatumiye nabatumiye kuko ari inshuti zawe kandi ndabashimira yuko mwakitabye Imana ibahe umugisha n'umuvandimwe wari usanzwe akora ku Ntoranwa TV nawe ari hano yitwa Sabimpuhwe Jean d'Amour afite yitwa Safiro TV nawe namubwiye ni nubwo akazi gatanzwe cyangwa se gakunaniye sibyo namubwiye tari kuhaboneke nk'umuntu tudafitanye ibibazo nawe yahabonetse turamushimira yuko yitabiriye ubutumwa bwacu nawe Imana n'umugisha ndabona Romeo kuri Sirindi TV nawe yahageze nawe turamwakiriye yumve muri uwo murongo muvunyi nawe yahageze Pastor Fanny nawe yahageze ndabona abantu bose uko nagiye mbavugisha bose bahageze Imana ibahe umugisha ndumva nakirangije kuri bamubajije ngo Bishop Brigitte bapfuye iki n'icyo baramubajije ngo niki cyatumye asiga Zamuka TV akaza ku Ntoranwa TV niko ikibazo kibaza n'amafaranga niki oya ariko Zamuka uri mu maboko ya Jerry Samugakire Jerry yaje nyuma yuko za yuko hori asezeye hori baramwirukanye hori baramwirukanye kandi uratuba tumera umuceri simwe mukunda amatiku uratuba tumera umuceri hori wenda atarasubiza ibyo umuntu wamuhisemo yamuhisemo nk'umukozi nabonye mubonararibonye mubona mu bushobozi ndaje ndabona mu bantu mbona nkwiriye kuba nakorana nabo kandi akazi mpawe kagasozwa neza ndabona aho ari yabishobora nshingiye ku bitangazamakuru yagiye akorera Imembro TV muramuzi nshingiye kuri Zamuka TV ubwo yafatwaga ifite ibihumbi bigera muri bitanu
uyu munsi kabiri muri 10 na birumvikana ko ari umuntu nkiriye kuba nakorana nawe rero naramusanze tugirana ibiganiro twe kugacu twagiranye wenda araza kwivugira yindi akagasuka namushimira yuko yagemereye gukorana nanjye uneza amatwi nirangara ndamushimira profete noheri gukorana nanjye rero kumana kumugisha ndumva icyo kintu nako sumwe nawe Oya mumureke. Oya mumureke nta kibazo. Eh. Oya mumureke nore. Komeza. Kura kai ho cyatumye ndokita mu kazi. Nabatekereje. Ariko mu gihe nanone nabona ibyo mushinze atabigezeho naba nabyumva ariko agomba gukorana umurava mu izina rya Yesu ariko namwisimo kubera ko ari umunyamurava Kuri yabajijwe ikibazo cyamukuye kuri Zamuka TV kwa Bishop Brigitte Mukanziga nk'umudamu witeje imbere wari warahaye akazi Hori nk'umusore mwiza wabaye umukameramani ku Membro TV ukora neza ukamera neza warumaze no kuba umunyamakuru w'umwuga mu buryo bumwe cyangwa se ubundi na amafaranga make yamukuyeyo cyangwa se hari byo tumvikanye na nyirabuja nicyo kibazo cyabajijwe na Ninde wakibaje ni Sam Gakira. Yo ni ka. Uravugira use no werekeza umwuka hano. Ari bireka tsubize ni ka. By'umwihariko. Tsubize na Sam Gakira ndetse na Pastor Claude. Bena mbere reka manda nshimire Bishop Brigitte nk'umubyeyi nakugiye tubana nabi twabanye neza yamfashe neza nk'umwana mu rugo. Ariko igihe kigeze uri umwana mu rugo hari imyaka igera umwana akava mu rugo akajya gushaka ubuzima ukajya kwiyubakira igihe kindi cyagera ukanubaka nawe ugakora umuryango niyo mpamvu rero nanjye ubwo sinzi nimba abantu bumvishe wabumvishe nsubize Pionika Brigitte nakikwiye dupfa ni umubyeyi wanjye n'ubu ngubu twadukorana ibiganiro byinshi twatuvugana kenshi gusa kimwe muri cyo iyo ubonye mu mazi hari ifi nini ufata inini aho usanga usobanuye kuko twe tugize akabazo kuko nicyo gitumye nicaye hano imbere yaravuze ngo iyo umwana akuze ashaka kujya ajya gushaka ubuzima aha twari twibagiye ngo mbese Bishop Brigitte wabaga kwa Brigitte udahembwa yakugaburaga ibiryo gusa nyuma ntiyaguhemba ariko iyo uravuze ngo iyo ubonye isamake no mu mazi ukabona inini ufata inini bivuze ngo isamake no ninde inini make yabonye menshi ntabwo ari icyo gitu ntabwo ari icyo bisobanuye ntabwo wari uko nimwega amafaranga make cyangwa ikintu ariko wahembwa ahubwo icyiza cya experience mu kazi nawe Pastor Claude ufite icano yawe ntuyikora ukora ku y'abandi hari ufite indi ukoraho na Sam Gakira yabanje gukora ku rugendo bafite icano gake nanjye uko bizagenda niyubaka bishobora kuzarangira nanjye ngize icano yanjye niyo urwo rugendo nanjye ndimo niyo mpamvu ikindi ni ikimenyetso kigaragaza yuko ari umukozi oya ndanatekereza ni uburenganzira bw'umukozi guhindura ikigo kimwe akajya gukora apfa kuba atashwanyira nyirabuja apfa kuba atahemutse ahubwo uwo byababaje ni indi niyo wakabaye ahubwo kuba yateye intambwe undi mubosi akamubona ko ashoboye bikomera reka tubaze ikindi kibazo nanjye ndabaza ikibazo cya mbere intoranwa TV sanwegera ama mikoro ndibwira ko ziri we zinyumva ariko ntimwikire muri frame y'umubanya oya ntabwo intoranwa muratubwira ahantu mwakwira izina kuko uretse no kuba ari ubwa mbere turyumvise rirasa n'irigoranyemo no kurivuga hanyuma muratubwira inkomoko nyine y'iryo zina ry'intoranwa n'impamvu ari ryo mwahisemo hanyuma ikindi munatubwire hari ikibazo bigeze babaza ariko gisa n'ikiburijwemo nticyasubizwa neza mutubwire uburyo muzahuza content ya gospel na Sakira kuri cha nimwe mubiduhurize kuko ntitubimenyereye hanyuma mubidusobanurire murakoze icyo cyambero ushorejeho nicyo gituma yitwa intoranwa icyo cyambero usorejeho kandi intoranwa ni izina ryakomotse kuri imwe muri korali twaririmbyemo kubera gukunda iyo korali numva najya nkora ngendana
iryo zina na abantu batoranyijwe cyangwa ni ibintu intoranwa TV na abantu batoranyijwe eh kandi urabizi ko ijuru ni iryo intoranwa eh murakoze cyane urumva inkomoko yaryo ndayishubije ni intoranwa rata yaba arabakoze siporo ne bakoze amatiko bazatoranwa ahubwo kwitoranyiriza ahubwo ngiye kubaza Jimmy mu muri twegeranye n'uko ndi mu kiganiro Amaze subizi rya mugabo mbere yo kumubaza mbere na mbere kamanze ngushimira ku cyose ubajije ariko nawe ukorera kuri YouTube nkekaje makuru ukoraho gikora umuziki kigakora n'ibiganiro bisanzwe nimba njya mbibona yo muri gucuranga byose ni gospel natwe tugiye gukorera nta mukinnyi w'umupagano ubaho barasenga ushaka kumukoresha natwe ibyo nk'ibyo mukora bikabihuriyemo hamwe ndumva nkusubije Yego. Jimmy ikibazo bazo. Mihangari baze Jimmy ubibazo duhura nabyo bya buri munsi. Jimmy duhura n'ibibazo bya buri munsi rimwe na rimwe kenshi umuntu akaba yakora inkuru. Akaba ubidashimishije wavuzwe kuri iyo nkuru ntimushimishe. Akaba yakerekeza muri yimwe. Rindi zanjye hamagara hori cyangwa zanjye hamagara. Ezekiyeri niwe wabimenyereye. Nkuko nabibabwiye mbere yuko ikiganiro kijyaho tuzabanza ducishe mu busesenguzi ntidushaka kwitiranya rega natwe turabukora nta bumenyi ibindi byose nuba tuzafatanya twese ntabwo nabatereranye tuzagendana ikibazo nshaka kubaza ntabwo ndakibaza ndakibaza abanyamakuru muri hano mu magara ya Macaro Mani ese mwiteguye gufasha intoranwa twemwe tubyita pinning cyangwa mu buryo bwa community cyamwicaye hano gusa mwaje kunywa gusa murabyemeye giye kuzatubona di mu ma community yanyu community ni bumwe mu buryo bwo kwamamaza ni bumwe mu buryo bwo kwamamaza noheli hagane hano babaye bahaye intoranwa mu Nyamurika nibahaye abanyakabari ndakeka ko nibi biganiro turi gukora ndakeka ko ni press conference izi kamera ziri hano kuba zose ziri buze gushyiraho ibi biganiro harimo ijambo intoranwa TV uyu ni umusanzu ukomeye wo kwamamaza icya nihari ariko nibijya gupininga bishyirira muri community nakazi biterwa n'imibanire y'abantu ni business ibyo reka ibyo mibanire tujye tubishyira ku ruhande ko ni business nta kigo gikorera mu kindi ubwo haba ubwumvikane bw'ibigo byinjira muri community byo biningira hakaba uburyo habaho ayo masezerano y'imikoranire ngira ngo burezi wasubijwe murakoze reka maze ikibazo cyane simuje zasengera mu mikoro ecara aho ngaho mujye muvuga n'ibinyamakuru mukora kugira ngo tumenye neza njyewe nitwa Simjesus TV ikibazo mfite ni ikibazo ndabaza mwebwe mwese ko muri hano hari umuntu muri kano kanya wumvise ko mwahuye akumva ni ibintu byiza cyane ariko akaza kubabazwa no kumva muri proud yuko ngo mukora amatiku ese mukora amatiku kugira ngo amatiku akomeze abeho cyangwa mukora amatiku kugira ngo dukemure ibibazo bihari icyo ni ikibazo cya mbere cya kabiri Ezekiyeri nashimishijwe no kubona atumiye abantu benshi cyane tuzi ariko nibishaka ko utamutumiye mu bandi bantu Chani hari yitwa intoranwa TV yemewe ariko icupa twasangiye singe mu nzoga Chani hari hano yitwa intoranwa TV yemewe irenewe imana yanayemeye
ariko hari umunye makubajije ibintu by'ubugorje aravuga ngo ko kimukora matiko ngo gabatiko ngo abantu bazayumva wowe ko afashe umupasteri wavuze ngo dore imboga giye gucenyuka ukamushyira kuri cano yawe akaza kibaragoza ngo niba ishaka ngo nata ngo nata hindu ngo giye kukimuhura mu we ntabwo nje nkunda abantu bangura mu kaburungu shoro intore wa TV niyo cano twaje kumurika dutangariza abanyarwanda aba diaspora aho muri hose ni mu byanga nyine ni birareba ariko ikiranga nibo ni naho bakije mwakibonye hano hejo no mu ijuru bambiye ko babyeme ariko we ntabwo ushobozi namwe ufite bwo kuburaho njye nitwa profete urakoze imana ubwo mugiye uyu munyamakuru niyo njye kubaza ibyo bintu ntabwo amatiko ubuse njye kurusha amatiko wawe kasa mutwe kasa ubuye ese kiyeri kora ahangaha kora cyakora ni umwana wa TV inda yemeye reka pasa kuroze asubize murakoze cyane hari wari wari yatese ni Simu Jesus wabaje Simu Jesus ntabwo cano ari amatiku cyangwa abantu bagira amatiku ahubwo ni ukugira ngo abayagira cyangwa se abayateye cyangwa abayateguye acike tuvuga ibintu kugira ngo abantu babibone babyigireho kugira ngo babireke ntabwo tuvuga ibintu kugira ngo abantu babigure niba bavuga ngo umuntu yatwaye umugabo w'abandi tuba tubivuga kugira ngo wa muntu niye nakurwa ku mutima abireke nko mu rugero tubaza iminsi tuvuga kuri Garance na Efremu Garance Efremu Rwema arafunze yigishaga amategeko none byageze gutyo ibintu nk'ibyo byose rero ntabwo tuzara amatiku twebwe ahubwo twebwe amatiku iyo tuyabonye turwanya amatiku murakoze cyane reka asubize ikibazo bambajije ni ikibazo cy'uko ntatumiye uwo simuzi uramuzi nawe nyine munegamatwi hari umuntu ugomba kumenya n'uwo utagomba kugira gute kumenya icya kabiri niba umuntu akubwiye ngo aho tuzahura uzasenga Imana nta muntu wihamagara urupfu abishaka iyo muhamagaza hano akaza azanye inyundo cyangwa ikindi kintu ninge wari kuba wihamagariye urupfu rero jyewe ntabwo najya gufata umwanzi nk'uko Imana itatumira Satani mu ijuru niko nanjye ntatumira umwanzi wanjye ahangaha ndumva ngishubije kandi uwo mugabo nimwongeye no kumuvuga ahangaha kunsaba imbabazi ni kimwe kunsaba imbabazi aguciyeho ntabwo ari igisobanuro cy'uko yasabye imbabazi kuko wowe ntabwo ariyo yakoreye icyaha sibyo uwo yakoreye icyaha ni njye yakagombye kumpamagara akiyesikiza tugahana imbabazi ujya kubica uburyo yabonye uburyo bwo kuntuka ni nabwo buryo yari kubona bwo kunsaba iki imbabazi rero abantu bose ntibakankura ibyangu baze guca kuri Pastor Claude kandi ajya nancaho babanize kumusaza reka mbashimire ko mwafashe umwanya wanyu mukihangana mugiye kumanya kitari gitoya kandi kitari na kinini ariko mwakoze cyane kwihangana aho mwabonye bitagenze neza bihangane nsoza mbashimira ariko mu gusoza none ntabwo twareka guha microphone Jimmy ashobora kuba afite icyo yatubwira cyangwa se yadusezeranya nk'uko n'ubundi badutumiye ahangaha Jimmy umwanya ni uwawe ariko njyewe nsoza ndabashimiye munyemere gatoya mwihangane duhamagare Brian tumubwiye ko turi kuri Green Nico ahubwo ikintu kiri ahubwo oya reka tujye ezeke reka tumubwire kuri muri hoteli aravuze ngo tubugeze ubutumwa si no kumwa muhamagare ahubwo barakubwiye ngo neza maze gukora ni hano umuyobozi ariwe chairman ariwe w'intoranwa muze ugiye gusengera iki kiganiro kuko agiye kubamo intambara zikaze na Imana ikibwiye igitabo ni bihehe uzace ku rutonde shyiraho buri gitabo ni yahageze nayo kandi igihe wayitumiye shyiraho buri gitabo ni ku rutonde nayo ibyagenewe abandi na buri gitabo n'ibimugenera wamubonye ko yaje Jimmy urayipasite icyo rongo ntari Jimmy mwicare hano bakti
uremewe ni wowe ni wowe nzasabira mu kandi mu minsi mike kugeza ukuri Soyika yo yo karimo hari ziri hano asemwa nta bantu bafite ama amata yemu yafite hano ndazana imwe cyaje biri urumva kandi ndo se byakora hano ndazana ndaje mu mfite cyane awundi mu mfite tara hano ane se cyara rifite nawo bakti ndaje tuzize kuita Bakti, utarate. Ona taribyo. Ni tawuni hano hafi. Yacu. Soika. Uni mugozi uri hehe. Ese kire muhakoresha Kadina bati. Kadi sisi ni mahoro. Roho ya mstari. Sasa uri Yego. Ano dufite left na right ya mikoro mikoro imwe iragenda ijyari. Atukegera hano. Njewe. Mikrofone afite amanga dara. Ubununi kuri kugaranga no twe twabipanga. Mikrofone zerekera zose. Kibazo se hano kureze kiri no kwa nuzo. Mikrofone. Zose tuzerekera hano. Hanyuma ibibazo. Icyo baza nge nibwira ko nk'uko umuntu agira mikoro ebyiri baraka nge ndabaza Baraka nawe urajya muri ntunze Dani hano tekeni urajya musha ugakira mabugira Soi kano hari isambu byinshi ni kuba batini akazi kawe Nabonye isambu ariko hari nabonye agiye mu cyeho ntabwo azogera kwiba amabati